Amakuru twayamenye mu masaha ya saa kumi n'ebyiri tuyamenyeshejwe n'inzego z'umutekano zari zihawe n'ababyeyi b'umwana babamenyesha ko basanze umwana wabo mu gitondo amanitse mu mugozi supanete aziritse amaboko n'amaguru yapfuye. Amakuru y'urupfu rw'uyu mwana Abikunda Cedric imyaka 20 y'amavuko wari utuye mu kagari ka Nyakabanda ya mbere mu mudugudu wa Nyakabanda mu murenge wa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri tariki 29 z'ukwezi kwa munani aho yasanzwe muri annex y'iwabo yaboshywa amaguru n'amaboko ubundi amanikwa muri supanete ari byo baturage bacingiye bavuga ko uyu mwana atiyahuye ahubwo yaba yishwe n'abagizi ba nabi ubwo twahageraga twasanze abaturage agahinda ari kose bacitse urukendero mu ijwi ryabo basaba ko hakagombye gukorwa iperereza ryimbitse ku rupfu rwa nyakwigendera ngo dore ko yari n'umwana wacishaga make. Byari nka saa kumi n'ebyiri nibwo nabonye umubyeyi wenyine ahamagara mudugudu ahamagana n'abashinzwe umutekano umuntu wagiyemo niho basohotse bambwira ko yapfuye umwana wabo bamwitaga Cedric yarangije segonderi bambwira ko yiyahuye nyine yishyizeho umugozi wari usanzwe umuzi aya nuko nakundaga kuhaca bambwira ko yaganaga ariko nasanga nzi umuntu yabagamo hano ntabwo nari nzi izina rye ndabyutse none mu gitondo mbe nari ndi kwiborosa ngeze hano mbona iyi modoka mbaza uko byagenze bambwira ko ari Cedric wo mu iki gipangu wiyahuye. Cedric wari usanzwe umuzi? Sinari nsanzwe muzi ariko nta byinshi nari muzi yajyaga aza kumpahira hariya kubera ko nakora gutuma hariya nta kindi kintu nari muzi gusa yari umunyeshuri nta kibazo nzi yari afite kindi kidasanzwe sibyo ko nabonaga bamutuma ababyeyi be ahoraga ari kumwe na papa we na mama we ikindi kibazo nari muzi kidasanzwe. Ntabwo twigeze tubasha kuvugana n'ababyeyi ba nyakwigendera kuko agahinda kari kose ariko amakuru y'urupfu rwe yaje kongera gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Nyakabanda ya mbere Hategeka Godanse aho yagize ati amakuru twayamenye mu masaha ya saa kumi n'ebyiri tuyamenyeshejwe n'inzego z'umutekano zari zihawe n'ababyeyi b'umwana babamenyesha ko basanze umwana wabo mu gitondo amanitse mu mugozi supanete aziritse amaboko n'amaguru yapfuye. Ubu rero inzego z'umutekano RIB zahageze ziri gukora iperereza kugira ngo babashe kumenyekana icyateye urupfu rw'uwo mwana. Umutekano wari usanzwe uhagaze ute muri aka gace? Umutekano wari uhagaze neza muri rusange nta bibazo bidasanzwe bihari. Bamwe mu baturage batuye umwana ashobora kuba yishwe kuko nta kuntu yabuka amaboko n'amaguru yiyahuriye. Ntabwo natwe twabimenya nibyo abantu batekereza ariko inzego z'umutekano RIB iri gukora iperereza kugira ngo babashe kumenya icyamwishe. Nta muntu mu by'ukuri ufite amakuru y'impamo kuba yamenya impamvu niba yishwe cyangwa niba yiyahuye. Inzego ziracyakora iperereza. Aha kandi yashimiye abaturage batanze amakuru ku gihe ngo mu gihe urwego rw'ubugenzacyaha RIB bugikomeje iperereza. Icya mbere ni ukubahumuriza by'umwihariko umuryango wagize ibyago bihangane bakomere. Ikindi ni ukubwira abaturage yuko bagutangira amakuru ku gihe kandi turanabashimira ko bayatanze. Ahasigaye bumve batekanye, umutekano urahari. Ni ibyago nyine biba byabaye kandi ibyago nyine biza bitunguranye, ariko ntabwo twavuga ngo hari ikibazo cy'umutekano kidasanzwe. Bahumure, inzego z'ubuyobozi zirahari n'iz'umutekano dufatanyije. Ubwo twakubukaga muri uyu mudugudu inzego z'umutekano zari zikomeje ibikorwa by'iperereza ku rupfu rwa nyakwigendera ndetse n'inshuti n'abavandimwe bakomeje kuza gutabara uyu muryango mu gihe byari bitegerejwe ko umurambo wa nyakwigendera ujyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro by'akarere ka Nyarugenge. Uwiteka mugenga wa byose atuza heza nyakwigendera. BTN TV mu murenge wa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valensi Papi.
Aba baturage baravuga ko bava kurangura ibicuruzwa binyuranye mu gihugu cya Uganda bakanyura ku mupaka wa Cyanika bahagira bagatanga imisoro basabwa yose gusa ngo babangamirwa no kuba bahabwa igihe kitarenze amasaha atatu yonyine cyo kuba batakiri mu mihanda bagejeje ibicuruzwa by'abaho bigomba kujya ibintu aba baturage bavuga ko amasaha atatu bahabwa ari igihe gito cyane dore ko ngo ayo masaha ashira abenshi bakiri mu mihanda bataha maze bigatuma bafatwa bakamburwa ibicuruzwa byabonetse bakanafungwa ibintu aba baturage bavuga ko icyo ari ikibazo kibabangamiye cyane kandi kibateza ibihombo bikomeye kibazo duhura nacyo ni kijanye n'ibisoreshwa ku mupaka kuba baguhaye dekarasiyo warangiza bakagushyiraho amasaha atatu amasaha atatu waza wagera mu nzira ukabura imodoka wagera kuri polisi aho bitaga ku mazi bakakwandikiraho checking point aho bitaga mu kidamu none wagera mu gahunga wenda amasaha atatu gabaga narenze nagaga nashitsemo kimwe bakavuga bati ibi bintu bishobora kuba ari ibindi bya kabiri nagadore babicekinze barangiza ibintu byawe bakabijana bakanagufunga bakanaguca n'amande iki kibazo kuva abafungura umupaka cyane nta isa ubwo twese tuva bakimara gufunga umupaka twese twumva kuko tugiye kuva mu bintu bya magendo tukaje turazana ibintu biciye mu mupaka bifite declaration ngo niho barangije rero twakozeho icyumweru kimwe ikindi batangiye kuja baraduhiga guco ikintu cy'amasaha atatu kiratubangamira ushobora kuva kuri majer wamara kuva kuri majer ukagera hariya muri gare ukamara amasaha abiri imodoka utari wayibona ya masaha bagoye ku gipapuro akaba ararangiye kubera ingaruka ndetse n'ibihombo bahura nabyo biterwa n'igihe gito cy'amasaha atatu gusa bahabwa ngo babe batakiri mu mihanda bagejeje ibicuruzwa by'abaho bigomba kujya aba baturage barasaba ko bakongererwa igihe nibura bagahabwa umunsi umwe hanyuma n'igenzura rikajya rikorwa neza kugira ngo badakomeza kubirenganiramo icyo kintu cya checking point no kuba n'amasaha atatu no kuri imodoka byampombeje miliyoni 2 n'igice ayo nago bampombeje icumwe rukino bino kumfunga ntangana mana ikivuga cyacu nuko baduha umunsi wose wenda bakazajya bo bakurikirana amatariki bagakurikirana amatariki yonyine basanga ari gukoresha igipapuro cy'ejo akaba ari bo bakurikirana dukorera ubuvugizi twadusora baze baraduha umunsi wose twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Burera buvuga kuri iki kibazo maze ku murongo wa telefone duhamagaye Nshimiyimana Jean Baptiste umuyobozi w'agateganyo w'aka karere ka Burera ngo tumubaze imiterere y'iki kibazo maze aduhe ubutumwa bugufi ko ari mu nama gusa ubwo twasozaga gutegura iyi nkuru yaratara tuvugisha mu gihe yagira icyo avuga kuri iki kibazo iyi nkuru tukazayigarukaho mu makuru yacu ataha dore ko aba baturage bavuga ko hashize igihe iki kibazo bakigejeje ku karere ngo kabakorere ubuvugizi gusa ngo kugeza ubu akaba nta murongo kirahabwa Gaston Irembere BTN TV Aba baturage batuye ku barabara rya kane ndetse n'irya gatanu mu murenge wa Kamembe bavuga ko baheruka amazi mu kwezi gushize ku buryo benshi bagana ibishanga abandi bakayoboka ibinamba abafite amikoro bagatanga amafaranga arenga 500 ku ijerekani rimwe amazi yarabuze abaye ikibazo ngo ngubu ingaruka abaturage bagira batuma amazi ku kadeshya ara kuri gare shyashya abanyonzi igaru bari kurizanira amafaranga 500 amakeye yakushyiramo imiyaga abari 400 umva kizaringa rukazi komeye ku baturage hara mu karyogo rera hepfo ho usanga bari no kurwana kubera abantu bose abahahuriye ugasanga ni ibibazo bikomeye ngaruka nyinshi urumva hara abahajya bagakubitwa kuko ari n'abahajya bakazamukiraho nta mazi akeshi na keshi nk'aba mama bajyayo bajyanye n'abagabo babafasha kuvoma nta mama wakwitoraga ajyeyo nta muntu bari kumuri bumuvomere ivomero rusange narya amazi abayagiye amazi abayagiye ari igihe nk'amahirwe tujya tugira arya amazi aza mu masasa bacya saa munani za mu gitondo urumva kuya abantu benshi babimenye biba bigoye kandi nabwo amazi hafi ukwezi kugiye kuzura ni ukuvuga ngangaha ni ibyumweru bibiri birimo umweru bibiri birimo ni ukuvuga ngo ibido rimwe turi kurigura amafaranga 500 ibido rimwe 500 kandi nabwo ugashaka umunyonzi ujya kuyazana bisaba gutegereza nyine birabangamye cyane kuko urabona amazi niyo dukoresha ku bintu byose bijyanye n'amasuku noneho ku bantu bakora nk'amaresitora cyangwa se bafite nk'amabara cyangwa se amahoteli biragoye cyane ku bijyanye n'amazi kabisa bakaba basaba ko bahabwa amazi meza kuko ngo amatiyo yabo yarumye ntaheruka kugeramo ikintu cyakorwa se kereka nk'amwe mutuvugane nyine mukatubwirira kuri WhatsApp bakaba aribo baturebera kuko nimba ari ikibazo cyabaye twe ntabwo tuba tubizi twe tubona amazi nyine yabuze nk'ubu ngubu hano mu rugo hari robine ariko ubugiye wagira ngo ntane yahigeze kuri robine harumye harumagaye twebwe turumva wenda icyo mwadufasha mwadukorera ubuvugizi wenda kuri aba bayashinzwe kuko hose niho bipfira
haraho bayabona ari ni bayabona mu masaha ya nijoro akaza ari nijoro nabwo ntaze ku marubine yose akaza ibice yabonabo rero kugira ngo babashe kuyaduha bisaba ngo tuwa amafaranga 500 n'igihumbi hari gihe umwinginga n'igihumbi rwose akavuga ati ngiye ntago natanga amazi mutampaye igihumbi ijerekani rimwe rwose rikagura inote y'igihumbi kuvuga ngo bagerageza kuyivugisha bakavuga ati amazi tubirimo tugahora kuri icyo kizere n'ubundi cyo kuvuga ngo babirimo ariko n'ubu ngo turategereje kuvuga ngo amazi yo ni ikibazo cyane anga kabisa ushinzwe tekinike muri Wasake mu karere ka Rusizi Emile avuga ko bitarenze none saa 9 amazi azaba yageze mu matiyo yabo kwababwiye ko amazi twayaraje ku bitaro twayashubijemo ariko ntago aratangira kwiyongera turahagera mu masaa 9 dukurikire umuyoboro kare twavuganye cyakora ubwo twatunganyaga inkuru mu masaa ashira saa moya z'umugoroba abaturage bavuga ko nta mazi ari kuza mu matiyo yabo gahunda ya leta iteganya ko muri 2024 buri munyarwanda wese azabagerwaho n'amazi meza 100%. Akimana Ernest, BTN TV, i Kamembe mu karere ka Rusizi.